kwirukana uyu munyamakuru kuri uru rwego birasobanura abakoresha dufite imbaraga baba bafite ziba ari mu bitugu cyangwa na ubwo uburyo bakora batitaye ku masezerano y'umukozi n'amahame y'umwuga cyokora sinkubeshye sibyo hano rwose arabiye yambaye ijipo ifite pasura irapasuka igera hano mu gifungo ntibamenya ko inyuma rwose tureba ko babunuje baragaragaye Tubaye ikaze nshuti bakunze ikiganiro cyacu ku Karubanda by'umwihariko abakunzi b'ikinyamakuru mama urwa Gasabo ariko abantu bajya bajya online ngo badusomere inkuru kandi harimo abantu batazi ko inkuru nyinshi ziba zanditse ziba zaciye ku urabona nk'izi nkuru mba naje izi nkuru mba naje kubara ziba zanditse kuri mama urwa Gasabo.rw abantu bashaka kumenya ngo exactly cyabaye neza ni iki nkubure wasakira imirambaza ngo nimbarangire neza ngo ha amazi yapfuye kujya bamenye niba arahabo cyangwa araharwiyemeza mirimo ariko ntibagabanye ubunebwe basoma inkuru nicyo kibazo bagira babo bapfa kubona ikintu gatawa kanda ngo kana waduha makuru muri kandi nubundi cyo nari nabahaye cyari amakuru amakuru se ndabongera ndi ejo ari umunsi wa mwarimu mwarimu se ntiyari ameze neza cyane Gusa uwari umuvumbyi mukuru niwe wari umutumirwa gusa harakadomo bashyizeho babakuri inzira hehe ku murimo ntabire mujye guhaha nk'abandi ubushobozi bwariyongereye akora ubushobozi bwabo ndashaka kuzareba undi muntu bazabwongeza niba nawe tuzamusaba bikavamo ariko rero ni ukuvuga ngo niba mwarimu yongeza uwo mafaranga akagera kuri kiriya kigero akabasha guhangana n'abacuruzi bari hanze aha n'abakire bari hanze n'abakozi ba leta bagahangana ku isoko ku biciro baramwongeje bigaragare ko abandi bari hejuru ya mwarimu shabona nto bahahira no muri Europe niyo mpamvu nta kibazo bafite cy'ibiciro nta kibazo rwose niyo mpamvu njye kuri leta nkasanga ibiciro biransize ufite ikibazo ariko urimo gusigwa n'ibiciro bimeze nabi ese ubu abantu barakomeza bavumbe inkuru zacu cyangwa nabo bamaze gukanda hari abantu batarakandaho dore ko mbabwire rero ya nkuru nahoze nkuru mbabwira ya mbere noneho hari ukuntu umwana mamwica umwana akaba arakubagana koko umubyeyi ntabiyobewe ko umwana we ari umukubaganya agira n'amakosa ye umushyitsi bakaba bamukubise akarahure ka mawapa bakamushyiriramo hariya akaba arimo aragasoma aganira n'ababyeyi bo mu rugo ati muri amahoro ariko umushyitsi uri muri uru rugo akaba ariho nturaburi akameze ukuntu mbese ari uw'icyubahiro yaje urumva umuntu utereka kamo apo aba ari umuntu usobanutse ariko icyo kintu kikaba rero urabona kera hari ukuntu mu cyaro kugira ngo n'uwenda biracyahaba habaga hari ibikombe amasahani y'abashyitsi cyangwa undi muzana ari uko mubonye amasura yahindutse mu rugo kandi ameze neza none umwana mwamuteretseho igikombe cy'umushyitsi umwana agaturuka iriya ati hubu akaba arakigonze akaba akiranguje se oya arakigonze kikitura hasi oya ahubwo icyayi cyangwa amata byarimo bikameneka ku mushyitsi mbaza uti mama mukorera iki cyangwa papa mbwira icyo amukorera bagiye arabanza akamubwira ati ariko wa mwana wajya ureka gukubagana kandi nzagukubita wagenda akaba ari umubwira ati ese sha iriya myitwarire wawe wari uyikuye kandi ubusazi bwawe akaba arimo aramunoza agahita ashyiramo za rectoverso cyangwa bitwa agakurura ejo rero umunyamakuru agira atya arahuruduka n'imbere ya minisitiri wagenda ati pati po ese uravuga wundi banza reka mbereke bijya gutangira byaje abantu babona ari malariya birangira ari ebola ubona buriya ngo ebola nayo yagiraga umuriro ariko n'ubu turacyabwira abantu ko ubonye ikimenyetso cyangwa ugikeka nyabuna amagara arasesekara ntayorwe ni rimwe ni kangahe gutya ibintu nk'ibyo ijana na cumi na kane biracyahari ya ntitwahamagaraga twarwaye twiketsemo kovide cyangwa hari uwo twayiketseho kovide iracyariho na ebola iri hafi hano ku baturanyi ariko urumva si byo kambanze mbabwira aho tuzagurira ibirahure bitarimo ibyaha bindi by'abashyitsi oya barabanshimiye
Petero Show. Abahaye muri aya mangazini bakundira ibikoresho birambana umucyo wabyo nka frigo, kwizimyera, amapana ateka n'amavuta, imashini iteka kawa, rice cooker, kuvurure n'amashuka n'ibindi nkenerwa mu muryango cyane cyane mwe mwifuza kurushinga. Amarestora n'amahoteli rero mwe mwese mwakira abantu benshi, shopping dish ya Petero Shop ntibacike. Amashuri namwe ni mwibike ho muvero nziza. Dukorera mu mujyi wa Kigali urenza gahanda kari munsi ya Makuza Pisco. Nawerekeza Mateus, rero inzu ya kabiri ibumoso bwawe, winjire muri Petero Shop. Telefone ni 07 687 68 21. Aho urumva hano ngira ngo use mbashyireho kwa kandi ngo uzarakara ryari reka tanze turebe ibindi banze unyumvishirize umunyamakuru agira gutya adushyira hari video aba afashe igikombe kitaguriwe hehe muri Petro Shop araza cyari mica yakimenaho onuraburi banze utubwire byatangiye bite umvirijwe dore byari nk'iki gihe izi saha nyira mwese murazireba twagiye ushize iminsi ibiri umvirijwe niwe mwubwa nyine byari nk'iki gihe twagiye 13 zo 13 yuzuye none njye nakomeza nkubitwa ngira ngo njye ndi ngoma y'abapolisi reka uzi igikomere yaneye ku mutima ntabwo nzabyibagirwa ntabwo ukuri kw'imana ntabwo nabyibagirwa ukuntu ejo bundi yari yarabaye uzi dore yankubise ho yareka mubwire yankubise idafari aha ngaha kumutsi simbizi ntabwo babana ngo ari ku kazi ariko papa turemerana ankubita neza ariko mama akubita aho abonye utega umutwe ibyimba bije mu mutwe reka njye bazajya bankubita wagira ngo njye ndi inka n'inka barekeye kuyikubita none ujya ntiyaje ariko si ikibazo cy'ihungabana ariko mutekereze nyine ubu kandi wasanga hari umubyeyi wumvisha iki kiganiro ukubita ati n'umutwe mama arakubita se mwuko abyaramwe mwabyaye umushoboye kurira gusa ikindi kibazo cyo adashoboye kurira none se ubu waba ushoboye kuzarira uyu mwana ukamukubita nk'inka wa mugani ariko abaporoso twaranagowe nabo munabumvise ngoma abaporoso yagarutsweho ngo wamukubita yari mu bivugwa mu mwandiko ndabizi iyo noheri yegereje ariko ikibazo gihari wenda mbere yuko tuza kuvuga ku byabaye ku munyamakuru wazanye iyi video kuri Twitter nk'umubyeyi ukubita umwana utya ubundi bigenda bite usiharanira u Rwanda uyu mwana uzi ikintu gitangaje icyiza ngira ngo nuko hashobora kuba habonetse amakuru atandukanye uyu mwana akaza kwitabwaho ariko ubundi ndatekereza ko nubwo yavugaga atarimo gutaha iwabo hano wambwiye ushobora kubana na mama nararekeye ntabwo agifite umutima wo kubana na nyina kandi urabona ko yavaga ku kuko ngo birarenze ngo n'inka ntizigikubitwa ariko we ari ku nkoni iki rero wenda nacyo ni ikiganiro kwacyo abantu bakwiye kuzaganiraho uburyo turera abana n'icyo tuba tugamije cyangwa ubu kari akanyafu yamucishaga umwana akabiremereza ntabwo umwana yavuga izo nkoni zose noneho akanageranya ati papa we turemeranya ariko wamugana atankubita neza ntabwo umwana afite ikibazo cy'uko bamukubise ariko uburyo umubyeyi abikora urumva ko n'uburyo icyo ashobora kuba yamukubitira urumva umwana we ntabwo afite ikibazo cyo gukubitwa ariko uburyo babikubitamo ibyo tubivuga reka dusubire ku nkuru yacu y'umunyamakuru ngo kandi yitwa Musangamfura ariko icyabaye ko ni Musangamfura Lorenzo yewe icyo nemera yakoze ikosa ngo muri siporo urumva rero yazanye bya bintu byo ku kibuga bavuga ngo ya papa pi aba yiroshye imbere
ya dogiteri Bayisenge professeur akaba ministre arambwa ati amaze gupostinga iyo video zari amakuru arakano ajye bagira iyi video ima ngaya makuru mu yakoresha icyo mushaka iyi video mumaze kumva ijwi ry'umwana twe ntago turi gukoresha iyi video kubera ko umwana nta nubwo yahishwe isura mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko nuko yavugaga amaze kwishyiraho ministre nka ministre w'umuryango rwose yakora umuntu wabanje kumubwira amakuru ntago mwabyitaho ministre umuryango ni karangwa noneho ibyo ntacyo bitwaye araza ministre ati rwose turimo turasaba asaba uwazanye video ati duha amakuru ati tumenye Lorenzo rero muri rwarwenya rwaho bavuga ngo yaguye mu rubuga rw'amahina undi ngo yari yagiza cya urumva undi ngo yalalalalala bo bya bindi bavuga nta undi mutima mubi araza ati nyakoha ministre ati nta n'icupa ryawe nzi ati tubanze turangiza ibi umwana yasabaga karawuni yakubaganye koko reka nibibutse andirimbo ya yindi tuteke turuhukira ikigara abagabo b'imitwe undi yinjiye arimo atekera umutwe arambwira ati wenda kureba wewe ati ntabwo uzi abatware wa muteka mutwe ati wowe urasa n'utazi abatwara bazi iyo ndirimbo muze kuyinyandikira tuyiririmbe ati urasa n'utazi abatwara uyu mwana yazize kutamenya abatware ariko katwemere ko yazize kutamenya abatware yakoze n'amakosa ndicyo nemera yakoze amakosa pe yarakwiye namushinje ushobora kuba yakoze ni kimeze nk'aho ari kwimana amakuru yo gutabara umuntu kandi yamuzanye ariko ni blague nk'izindi nanuza na minister usinje akiri minister barakamusaba baramusaba kandi akabakubita karawundi ako buriya minisitiri businge yari umusaza nuko yagiye hatabi Rwanda hatari Rwanda ngo habe imfura ziganire zitebye zica imigani zitarame ariko yarazi gutarama wa yakubitaga abantu karawundi uzari ku muntu ukubita karawundi akumufuka w'umuceri muri covid impamo ya mungu nizere ko umwana wa mbere yabyaye yamwise Johnston cyangwa businge cyangwa akamwita yari yo businge rwose niwe businge pe urumva ariko ibyo ntacyo umwana wende kuza amakosa ariko harimo ibintu bibiri umunyamakuru ashobora kuba yabonye video itembera akaba atazi n'inkomoko akayishyira akavuga ati habeho gushaka amakuru oya ashobora no kuba yakabonye kwa kundi magurupe cyangwa ku mastatus abantu barimo gufata nk'aho ari blague kubera ibyo umwana yavugaga ariko binababaje wakakazana kuri Twitter agira ngo abafite amakuru uko bayegeranya kandi koko amakuru yaje kuboneka icyari kigamijwe yashakaga ko umwana atabarwa kandi amakuru yabonetse byanga bikunda hari icyo umwana yafashijwe n'ubuyobozi ariko nyine ikibazo nibaza n'ubu ni ikihe cyaha yakoze cyari butume bamwirukana ku kazi nibyo nahoze sinatangiye nkubwira ngo umwana akameni icyayi kubashyitsi nuko umushyitsi akavuga cyangwa umubyeyi akagena ndagira ngo ahantu munyumve neza akavuga cyangwa umubyeyi akagenda amukoreye akavuga ati mujugunye hanze sinshaka kuzagaruka musanga mu rugo none se ubuzingo Lorenzo hari ubwo arimo uzingo ari hagati ya wa muhanda uhuza Repubulika na Arabiya wowe bamujugunye pfiriye bamwirukanye nta nkuru wabonye bamujugunye pfo aho tubumba amavase harya none icyo nibaza tuvugisha ukuri yakoze ikihe cyaha gituma bamwirukana asa hano hantu habuzemo akantu k'ubupfura ibi bibaye kuri Lorenzo bibaye mu gihe itariki ebyiri z'ukwezi kwa cumi ari umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ibyaha bikorerwa abanyamakuru kwa cumi umunsi mpuzamahanga ngo kurwanya ibyaha bikorerwa abanyamakuru ukawugira utese ko ikigali utizihizwa ku Kigali nuko nta muntu ukorerwa ibyaha hari ibyaha badukorera se Kigali amakamera yacu biga batwambura ku mihanda buriya bira ni amakosa ntabwo ari ibyaha wagiye gufata ishusho hariya impanuka yabaye ibyaha wagiye ugabanya ntuza ko nta byaha bikorerwa i Kigali nta byaha bikorerwa abanyamakuru mu Rwanda ntabyo amakosa urabona nk'ubu kumwirukana ni ikosa ariko mu by'ukuri yakoze iki buriya tuvugisha ukuri none se kankubaze yaganiriye icya kabiri ntabwo yigeze yubahuka minisitiri wenda ngo akoreshe ijambo rimutesha agaciro kugurirwa na minisitiri
ntabwo ari byo guta gaciro ni by'icyubahiro na minisitiri aje gusubiza yamushubije aramubwira ati narinzi ko utabariza umuntu kumbi washakaga gacupa atari ko reka tubanze dutabara umuntu bizaze nyuma urumva abantu bagize ikiganiro wende umwana icyo atakoze nk'umunyamakuru uri professional aragaragara nk'uta ntabwo yakoresha rya jamu nyakubahwa honorable byose usibye ko atangiye avuga ati minister ntabwo yamwatsu ati ko ntagacupa kawe nzi ubu ndagukubita aya makuru kubwerere banze umpema kantu umva ko uramushyitsi ashobora kuba yareactinze mu buryo bumeze hari ibintu bibiri minisitiri sindishuwa ko abaye ari we wasabye umuyobozi warabi ati mutunga mutabantu b'indiscipline nkabo nzagaruka aho adahari yaba ari umubyeyi gito ngenda bivuze Scovie abaye ari we buretse gato abaye ari we wahamagaye asaka mubwira ati iri wako umwa umunyamakuru wawe ntinyuka ati nsaba karawunda uwo musinzi uvuga ko afite inyota mu mutunga muti akaba uzi ikintu cyari gihari yaba yashyizeho igitutu umuntu akirukana undi ibintu by'igitutu n'inkeke yahamagaye kandi cyacyo guhamagara bakireza umuntu ariko byo ntabwo byari ariko byo ntabwo ari icyaha ibi byo byaba ari nk'amakosa ibi none nano nta nubwo minisitiri navuga ko yakoze amakosa ariko abaye ari we bayisenge umubyeyi minisitiri wabahemukiye umwana uyu musore muto uri mushaka ubuzima nicyo byaba akantu ushyizemo si sawa none se sibi uravuze umwana aroha undi akuzi ko ari byo uzi we ntabwo mubona ukuntu usama atinda kuri iyi mihanda ariko agenda asa n'umutuntu tutari sawa ibintu byabereye mu mazi arohora umuntu ingona zirimo niwe wamuberetse barohoye umwana itafari zigahonda ingona yari mumereye nabi baramurohoye none uwarohoraga baramurushye kari akantu ntabwo ari sawa niba rero minisitiri atari ko yabikoze asa yaba ari umunyabwoba udafite icyo bushingiye yatekereje ati uyu muntu wabwiye atya minisitiri ndaraye siniriwe reka njyewe ndinde isahane yanjye uriya nawe azagenda afunguza ahandi ariko atakandagiye oya akavuga ati aho kugira ngo muzi ubwato twigeze tubereka ariko sha benji uze kunyerekera ubwato bita amakipe akavuga ati aho kugira ngo ubu bwato amakipe yacu arohame nanjye wari uyoboye itsinda bankureho bansimbuza undi nzira wowe umurobyi umwe amuta mu ruzi buriya ntabwo ari nka bya bindi ngo bari mu nyanja inyanja izamo umuhengeri harya abandi baturasinzire batuye niba duteje ibibazo baratera bajugunya mu mazi bamujugunye mu mazi bamugana bamugaba ati mu mazi harya ifi iramumira inyanja iratuza ntiwamirwa n'iki n'ifi rero umva Lorenzo asa yaba rwose icyo nemera yakoze amakosa mu buryo bwa disipurine bari mubwira bati si uku bavuga afite n'ibindi utundi dupapuro bagiye bamwandikira inshuro zingahe bati iyi ntisi iba inshuro yanjye ahamaze kangahe ko ariyo umwana yarakiza kandi nyuma yaho rwose yageze ahabonye ibintu bikaze asaba imbabazi yari azi ko arimo gutwika disi naho aritwikiye urabona hari ukuntu abantu batwika nabo bagahira mu nzu buriya yabaye nk'aho umuserebanya ngo utundi dusimba twari ku nzu twaravuze tuti inzira ahiye umuserebanya ati nimuceceke ngiye hano mpamaze igihe buri gihe baracana haba hari imyotsi hahora hacumba niko bihora inzira indi ishyuhiramo ubu rero umuvandimwe nk'ubu azize iki mu by'ukuri azize akarawundi se mw'abantu umwe ko na Yesu yagize agenda akakaka hariya kuri mowapu akareka kujya ku kaka minisitiri kandi natangiye mu gitondo ntaramenya ko ataramukanya azize kuramutsa abakuru mujya mwibuka inkuru umunyamakuru yanditse i Kigali bafunze undi munyamakuru ati runaka azize kurunguruka abakuru bagira icyo gihe ngo barasambanaga uyu mwana nawe azize guhagarara imbere y'abakuru akifata nk'agakombe k'abana ko mukiringa agiye mwamaye ntabwo basangira n'abakurusha muzize kutamenya abatware gusa dushyize mu bintu biri aho bitarimo intambara sibyo
gose ari ibintu bavuga ngo bamujyanira oya nyine ucamanze ahabwe atakire nashinye gusa kwirukana uyu munyamakuru kuri uru rwego birasobanura abakoresha dufite imbaraga baba bafite zibari mu bitugu cyangwa na ubwo uburyo bakora batitaye ku masezerano y'umukozi n'amahame y'umwuga niyo mpamvu ubona umushoferi ava mu kazi afite imodoka yagereka yonze umugenzi agahamagara ati uzu kunta nsuzuguye niki shefu agahamagara ati imodoka yisigaye haje mu ndatinda kwirukanya akamwirukana ikayonza kandi asanzwe atuye ku ruyenzi imodoka yikuye nyabugogo none bakamwirukana ari ikayonza adafite imugaruro uyu munyamakuru ashobora kuba bamwirukanye yagiye kureba match ya Kiyovu yakinaga ago mbizi nawe miseke mba narwanye ibi rero birakwereka uburyo agaciro k'umukozi mu kazi gusa ibi bintu bikorwa bitya ahandabayeho nicyo kuvuga ngo batangarize rubanda ati twiseguye oya na nubwo oya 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 wijya kuzana ibyarabiye bari buhamagara uyu mwana bakamubwira bati uri muzima wa mwana wibi niki andika uciye mu gikari uciye nahabona wandikira minisitiri umuguru uti mbabarira mu by'ukuri nateye ngira ngo urwenya ku rwego rutariho nakubahutse nk'umuntu mukuru byongeyeho minisitiri umubyeyi umukoresha akamubwira ati byandike ku rubuga n'abandi baje bashima ibyo wavuze babone ko wicujije utange n'isomo ngiriwe inama kugira ngo abantu babone ko wabikoze ntacyo warugamiriye kuko ugiriwe inama urikosoye mukamubwira muti ibi ntibavuga minisitiri ntibavuga bavuga ntibakora bakora ibyo mukabyigisha bikaba n'isomo ubusa kumwirukana mumuhaye inzira y'ubuzima aye nibyo mvuga ngo bibaye ari ibyo ari cyo cyagitutu gose kurohora umwana ukini ku musare nicyo kibonye hanyuma asabasigaye nabo ni ubuze ikintu gihari oya nkuyu nkuyu yirukanwa zira ko yatangaje amakuru none nyuma yo wenda ngo agatera urwenya hari ahantu ni hari muri radio ni hari kuri televiziyo hari ahantu oya kigo yakoresha hari ahantu habi ku mihanda habera ibikorwa rw'ikigo yakoresheje ni urubuga rwo kugiti cy'abigenga gusa nyine mu kinyarwanda gusa birabira birasobanura abanyamakuru ni kuriya tubayo nuba n'umuntu yararambiwe kuba umupagasi wa rubanda akaba umuzunguzaye nuko umuntu aviwe mu rugo umugore yamututse akaviwe yashwanye n'umugabo we akaza yarwaje umwana mwahura atari ko urabona ujya kuri televiziyo dorukusa soka ntuzagaruke muri kigo bikarangira agucyuye ngo nuko uje wambaye ikibazo si cyuko waje wambaye ikintu runaka nyine kubera ibibazo bye akabitura wowe ntabwo nzi ubwoba asa afite niba abupimira ku kiro iki gipima ifu cyangwa ari kuri toni ya indi yo ku mupaka ipima amakamyo yinjira ku buryo yatekereje ati ndarinda ntegereza ko babimbaza se kubera iki are sohoka simpuze yara ni simpuze ariko nk'ubu ngubu aba katwemere ko ngereka nkubwira ikibazo reka nkubwira igisubizo nzi bafite baravuga ko yari nk'umukorerabushake cyangwa umusitajeri bashobora kumwita iryo zina katwemere ndaka ariko byari meza atarafite kontra y'akazi ariko niba wirukana umuntu wagukorera gutamuhemba akaguha amaboko n'imbaraga kandi akaba yari yaje kwimenyereza aho kugira ngo umurere umwereke ko hari ibyo akwiye kureka ukamujugunya ahubwo byakaba ushyiramo uruhare rwo kumumenyereza no gukora kinyamwuga ukamubwira iyo uri umunyamakuru kuri Twitter uburu munyamakuru mu nzira uburu munyamakuru hose ubwo mugomba gutanga amakuru yuzuye none niba yari umusitajeri wimenyereza umurimo akaba akoze ikosa ukajugunya ntacyo umukosoye uramuhuta cyokora si nkubeshye si byo hano rwose arabiye yambaye ijipo ifite pasura irapasuka igera hano mu gifungo ntiwamenya ko inyuma rwose tureba ko babunuje baragaragaye oya birasatuye oya bagaragaye nukurikira ni ikimwaro nta nubwo ikibazo ari ikosa ry'umwana yakose nta nubwo ari kandi na minisita ntige oya gusa inyuma bamenye ko baraho urabona hari udusimba tuba hariya mu byaro mu mukenya baragakanga kagahisha umutwe ahandi hose hagasigara kakaba kakwihisha arabiyesha umva turababonye pe tuvuge ko umuntu naba ari umukozi w'ikigo runaka akazajya aratereka njye kwifatira rimwe kajye kwimwera kandi oya ni nka kwa kundi wagira ni kimwe abantu barwanye bakamugwa hejuru bagakomereka polisi kazi kabatwara bose bazavuga bati ni gute watwawe n'aba wagiye mu bantu basinze
Bati hitusoka mu kigo cyacu umusizi. Nicyo cyabaye. Kandi wenda yarari mu kabari harwana wowe na Benjamin. Mbona wowe na Benjamin rimwe mwarwana neza mwasinze. Ariko kuvaho atangiye ku Iyo dusotse dusangira kamwa. Yewe mumaze gusirimuka. Urumva? Bakagenda bityo. Ubwo wabigenza ute? Urekuze ikintu gihari. Lorenzo nafate diplome ye yikoze hariya mu mugi kwa Makuza abereka amanota yabonye ashaka aho ajya kwiga azagaruka afite isomo ry'ukuntu abantu bakora akazi ikibazo nka y'abantu nka baraba kugenje kuriyo n'inzira bazirimira hisinde oya ntago bazirimira hisinde oya reka reka uriya birarangiye nyine bamutaye hanze y'urugo gusa biragayitse banyamakuru bavandimwe umwana yakoze amakosa ariko ntibikwiye igihano ntabwo kurusha Oya nuko uvuga ngo babwiye abantu bati mwabimenye batashwe twafashe imbeba. Undabwa ati uzu kuntu bimeze kantire kamamagare muri Muventuro bantize igisasu cyabyebye nze tuyirase. Nibatumurire. Nago bigeze kutubwira ngo muri Korea perezida Korea ya ruguru. Perezida ngo yarashishije. Nyirarume. Yamurashishije ngo igisasu kirasa indege. Cya misiri. Nukuri asa yarashishije uyu mwana misiri. Wenda sinzi kwenda n'amasezerano yuko yarahagaze. Ntabwo nshaka kureba amasezerano. Ntabwo njya kureba kareba ibigo bya leta. Bikora amakosa mu kwirukana abakozi ugasanga amamiliyari ahora igihugu cyatanze. Icyiza ngira ngo nta masezerano yari afite. Ariko baya yafite. Uru rubanza ngira ngo ibambe yajya kuruburana kwirukanwa binyuranyije n'amategeko azize umwuga. Arimo no kurengera gutanga igihano kirengeje. Gusa nyine kuko ejo wari umunsi mpuzamahanga wahariwe kurwanya ibyaha bikorerwa abanyamakuru. Rero nzakimukoreye uyu munsi. Gusa nshimye ko yagarutse asaba imbabazi agaragaza ko yakosheje nk'uko nahoze mbivuga gusa nyine abamwirukana n'abagenda ni imbaraga ni gitutu no kutamenya abakuru ari hano kukwereka ko akuri hejuru we ariko n'uwundi umuyobozi abakuri hejuru oya muri horwo aho ikibazo hariya yamugiye kugakanu ari hejuru byaba ari bintu harya perezida nta bantu yatubwiye abantu bari hejuru y'abandi baba bashyize kuba muri kugakanu badahumeka bakakumvisha Lorenzo rero utaho ugende wiga ikinyabupfura unywa amazi uryame ubitsinda birashira cyane cyane yakazi uyu azari imindimo hanyuma uvuge imiki umugoroba byanze ugende hano hirya muri life what eh ijabo life center bagukora aka massage urumva unywa kama wapu ejo uzabyuka uvuga uti oya ntabwo ubuzima burangiye gusa oya hari ahantu hari abantu bahasebeye ariko njye nshoje rero mfite icyifuzo ministri turabizi ko mu ijwi ryawe uri umubyeyi uri ministri w'umuryango uza agaciro kw'akazi profesa ntabwo aba ari umuntu ubonetse muri ibi bihe tugezemo fata telefone uhamagare asa nomero nyibasomere se mumuhamagare umuhamagare uti ko umwana yakosheje ariko njye nk'umubyeyi ndatakambye mu mugarure mu kazi nawe nza mu mwiki n'akazi nk'umuntu wakosheje ariko umwana ntatakaza akazi madamu profesa ndagusabye honorable minister nyakubahwa mubyeyi w'umuryango noneho fasha uyu mwana asubire mu kazi n'impamo ya Mungu asa nawe buriya ni umuntu w'umujyama aracyari muto akeneye hari inzira atari yakanyizemo kandi nange reka nange reka oya bakuri yo baje ntacyo uvuga ubundi abantu mugomba kubimenya uzarebe niyo hari ubona hari genshyiraho twita y'umuturage utabaza ministri akamanuka n'amashoka n'indyankwi n'inshenyi n'iki byose no kuri Scovia ngo papo nkamubwira nti murakoze nyakubahwa nti wenda icyo mwareba mwabaza runaka nkacaho nsa na wa muntu uvuye kuri ritari yo baguhaye karisitiya umanuka utya uzi iyo umanuka ufashe utya umaze gutamira karisitiya wifashe utya abantu bakurebye ntibamenya kubyina mu nganzo gari uhamiriza wikoza hirya niko bacatinga n'abatware ariko nyakubahwa minisita genda takamba ku bw'uyu munyamakuru umugirire imbabazi hanyuma umusabire imbabazi kabone nubwo waba atari wowe wabikoze ariko umusabire imbabazi nk'umubyeyi nabwira musore niba wenda yaranabikoze sinzi ngo ugize kuri intera yamaze gukora iki cyangwa yakoze iki cyangwa yagiye mu izihe nama ariko nawe namugira ati shakisha uburyo ugize imana minisita akakwita wawe ubwira uti minisita wawe oya ntamuhamagare hehehe uza muhamagaye akamubwira niko sha wantukiye ku karubanda se unansanze iwanjye oya
Oya we ashaka abantu bakura bamutume ku mwana iyo yakosheje umuntu bakura batuma hundi. Murakoze kandi yarantumye. Gusa si mutumikiye. Ndatakamba nk'umunyamakuru ayi wenda bize. Mwese abantu muzi kuva ku kazi bitunguranye. Ntabwo ari uko. Ntabwo ari ukurimbura. Keretse byarenze umurongo. Ariko yari ministri umwe. Namenye ko umuryango ayobora nuramusora ubamo. Pe. Umwohereje hanze yaragiye kwiyongera muri babandi bateze ibibazo. Reka tubashimire nshuti bakunzi mwabanye natwe muri ikiganiro. Ngayo nguko rero nibumva umuntu wakubwira ngo yakubitiwe ahareba inzega. Uyu mwana bamukubitiye kuri inzega we. Ntabwo harebagayo. Bamujyanyeyo. Bamukubitiye kuri inzega. Kwanza no gukubitira hano. Oya. Ntabwo bamukubitiye ahareba inzega. Akubitiwe inzega. Umufasha v'inzega mwo kabyaramwe. Murakoze mugira ibihe byiza kandi mukomeze kubana natwe mu biganiro bitandukanye. Ariko nkomeze mbabone ku muvuduko ubusa igikombe cy'isiko kigiye gutangira stade tuzuye. 20 z'uku kwezi. Abwo waje kuzimenya? Yawe! 20 kugeza kuri 18. Itariki 20 z'uku kwezi tuzawe twujuje stade. Ubwo nituzura. Nzaviramo ku cyapa cya 40 nk'amavubi. Shawe. Amwirirwe.